yashyingiranywe nta gahato ko wowe Ingabire Alice umbera umugore tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya.
Thank you.
Ndimo kwa kira abashitsi Narukundo bicare Hanyuma Na wakaragiye Abandi dukomeze twishime Kuko ubukwe Hanyuma abari binji watu Bakomeze Batiyo kwe kudiri Harusima, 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 harusima.
bahuje isezerano ryayo kuri uyu munsi ihabwe icyubahiro. Bari kumwe n'abagaragiye, reka tubasabe nabo bahaguke. Mwese mwahuje rimwe ku mpande zombi, Imana ibahuze. Ubaha amashyi menshi cyane. Murabona ko baberewe cyane, baraberewe. Aba basore ni abasore beza. Niba harimo nabo abatararushinga ubwo ngubwo nabo kabiri gatatu, urakaze bene data. Imana ibahe umugisha hamwe natwe. Amashyi menshi, Imana ibahe umugisha. Tubasabe wicare, wicare mukomeze mwishime, mugubwe neza, kuko ubukwe ni umugisha. Iyo dusoma hariya mu gitabo cy'ibyahishuwe, ntabwo soma Bibiliya iravuga ngo tunezerwe, twishime, ariko icyo dusaba ni ugutegura imitima yacu, kuko Bibiliya iravuga ngo utegerwe utazabona umwami wawe. Imana idufashe, Imana ikomeze ibane natwe muri uyu mwanya, dukomeze twishime. Kandi abasirikare gatoya, hanyuma twakira ubusumba, ariko amasaha yaje kugira ngo dusuhuze undi umwe, kandi ubusumba. Bagiye gusenga, waza ku manywa, waza nijoro, waza igihe cyose twemererwa n'amategeko gusenga. Niyo mpamvu iyo uyigezemo ntakwifata cyane, kandi tumubwe abana bacu twanezerwa cyane, twishima. Niyo mpamvu nabasabaga ko nibura nimudashobora kuririmba, twebwe kuriya turagiye kuvuga yagiye kuvuga ngo tunyuze nk'imirimo yitwa isirimba. Iyo twakoze ubukwe turasirimba tukabyina, ariko nabonye ko nanyuzaho hari umusore bateza nabo nababiretse. Tubazi tuje mu mwuka umwe twese, umwuka nge nabonye tugomba kujyamo. Buriya nabonye madamu pasitori, ndabizi ko abadivantisiti bakunda kuririmba batuje cyane, twe bayandi batorero tukaririmba dusakuza cyane, urumva ni bibi bitandukanye, ariko zose ni ugushima umwana. Turakwakiriye madamu pasitori, iyo ushobora kumenya n'abandi benshi muri aha ngaha, Imana ibabere neza. Umunsi mwiza, umunsi w'ibyishimo, kandi nubwo tuvuga gutyo, ndabizi ko twese twishimye. Twese turishimye, yatubwiye mu makoma iyo wishimye bahita bagaragaza amarangamutima, ariko hari abandi badakunze kugaragaza amarangamutima. Uzi impamvu abagabo benshi baraba hanze bakara mu tubari, burya baba bazi ko nibagera mu rugo abagore babasanga hejuru bakabatuma. Oya, kuri iwa dukanda, iyo dukanda ndakubwira ko uriya kuzamura umusatsi uzakora. Ariko reka dukanda uzakora ibi n'ibibazo uzaba intambara n'umuryango. Ariko murakoze, nibutse ko nanjye ngomba kumvisha mikorofone. Wewe twizere rukundo, urifuza mu gushaka kwera kw'Imana, ko Ingabire Alice akubera umugore ukabana nawe mu bushake bwera bw'Imana binyuze gushirwa kwera. Urashaka ko Imana ibaha umugisha, uzamukunda, uzamurengera, uzamwubaha iteka, ndetse uzamurinda yaba arwaye cyangwa ari muzima, utamubangikanya n'abandi bagore, uzamwubaha, uzamuhesha icyubahiro. Nimba wemeye ko muzabana akaramata, uvuge uti ndabyemeye, nzabikora ku ijambo ry'Imana. Amashyi menshi. Nawe
ngabire alise urifuza mu bushiri wa pera ko twizere rukundo akubera umugabo uzamuba uzamumvira uzamuganda ujya kujya ku Imana bitubwira binyuze mu bushiri wa pera nibwo byemera ko utiye ngo ndabyemera vuga cyane iteraniro ryose rikumve urashaka ko kubera umugabo w'isezerano uzamurinda uzamurengera iy'abarwaye cyangwa se muzima uzamunamba wowe wenyine utamubangikanya n'abantu bakuru nimba ubyemeye uti ndabyemeza bikora amashyi menshi reka abana bacu twamaze kubyemera imbere y'itorero n'imbere y'abantu nagiraga ngo tugeze mu mwanya uje gusaba marembo matare babari teta bazitandukanye teta zaba zizana hano bazifite bazitigizafi izina rya Yesu Kristo turagushima kuko hari isezerano waduhaye rikomeye rifunguza umutima kandi ryabarwaho urukundo niyo mpamvu uyu munsi ubwo dusezeranye abasore n'umusore kugira ngo Mana uzababere Imana urukundo rwabo ruzabere ubuziraherezo izi peta bagiye kukwaka bigana nk'ikimenyetso gikomeye cy'urukundo uzabirukireho kandi Mana bazakundana ubuziraherezo waheze umugisha waheze amahoro waheze ubugwaneza ubagurira imbago kandi umugisha w'Imana ubabeho uko niko tumusabye mu izina rya Kristo Yesu dukunda amen izi peta ubu ngubu nagira ngo urukundo hari amagambo menshi batekereje tutagusaba rimwe na rimwe tubyandika ariko hari ikintu wumva wabwira itorero ndetse ukabwira n'abantu bose niba ari indirimbo uri umuririmbyi sinzi uzi gucuranga ushobora gucurangira disi n'umunsi niba uzi kuvuga ibisigo wabivuga ukuri uzi kumusingiza ntaha ni umugisha w'Imana arise nawe ngira ngo ariteguye nawe ni ukujya kubigenza mu gihe umwambika urabutubwira n'amagambo uyahamiriza imbere y'abantu imbere y'Imana icyo wumva kiri ku mutima ntabwo mubwira ngo byanditse n'icyo wumva kiri ku mutima nyuma y'uko wumva impanuro zacu urayigeza rukundo yambike na lise umufashe zamura ikiganza cyane uya urukundo utaranyise nemeza gushyikirana ntabwo nzamukunda kuko nzakaza nkazabona nkagaramata ntabwo imana izabimufashemo amashyi menshi n'ubundi menshi urakoze cyane alise nawe alise yabikoze alise ni umwanya wawe udasanzwe kandi umwanya wigira ufite agaciro kanini mu buzima bwawe wigira akamaro kanini ushobora kuririmba ushobora kumbwira amagambo meza nk'ayo urukundo akubwiye kandi mwambikizo yumvika uhamiriza abasore bari ahangaha n'abato utazongera kukwibeshaho kuko wabonye uwaba umwana yakubereye zamura ikiganza kiriho kuzamura yego umwegereze mikorofone atubwire amagambo oya bakwegereza mikorofone bituma ntiyarise amagambo ntabwo tuyumvise yasubiremo uyavuge neza kugira ngo iteraniro yumve umwegereze mikorofone Yesu washimwe. Yavuze ko tutamusinze.
bini bini baba kwa kaboro, arupu mnyanya uti muzi manu kudacha. Eka mara yule taka, yule kura kai tini ya, racha mama mlimu, mwana basinya. Jewe ize rukundo napakiye wowe ingabira ndise ngo umbe ugore w'isezerano kibandire uhere uyu munsi no mu gihe kizaza ubyiza no mu bibi mu bukene no mu bukire urwaye cyangwa utarwaye cyangwa uri muzima nzagukunda yera by'Imana kuri ibyo mwaba nkurahiriye nta buryarya ko nzaba umwizerwa imbere yawe mashimeshi iyo ndahiro urajya kwisinyira mu mwanya reka narise asome Alice, reka musabe Alice uzamure ijwi wongeye uzamure ijwi kuko ababikurikirana ntabwo ugerageza kuzamura ijwi Я сказала, пастор, я не знаю, что я сказала.
papa sore akora hanga turi kumwe mu mwanya wo gusengera abana bacu reka dusabe pastor Simoni gusenga turamushimira mana data watu Yesu uri mu ijuru turashimira ko ubukwe bwa mwene data na mushiki wacu turabifuriza kugira ngo bugume kwe bw'umugisha ubukwe bw'amahoro mana ubabane nabo bagirire neza ijambo ryawe ravuga ngo iyo tubatse urugo abagubu bakaba bikoze ubusa ariko ni wowe mana uzobubaka ingo kandi zigakomera zikaba ingo z'amahoro ingo z'umugisha mana ubagirire neza umugisha wawe ubane nabo ndetse n'umuzaro rwabo bazagira mana bazahirwe muri byose warabaza ngo icyo tuzasaba cyose kandi tukigere yuko byose ubikoze turasaba twizeye kubikora mu izina ryawe Yesu amen imana yacu turabasaba gushyirwa kuri wowe kugira ngo bagurire amarembo kandi bakumvisha bagenda bakumvisha bakora bakumvisha muri za proje zabo zose uzababera imana kandi bazagushyira imbere mu migambi yabo yose nibwo bazahirwa kandi bakagirirwa neza ubukwe mwami turagushima kuko busoje isezerano ryawe iryo warababwiye kera ukabisoje kuri uyu munsi natwe turabahamya no kuguhamya tubisize mu izina rya Yesu n'abacu dukunda amen Yeah.
turashima kubwe birori by'abana bacu baduhaye munsi turashima ku mirimo yose imihango imaze gukorwa kandi yose abaye yo kwesha izina ryawe cyubahiro turashima kuri uyu mwanya urangiye turakwerekana umwanya uri imbere ibirori bisigaye biri imbere ukomeze ubimemo kuko wabayemo mu bya mbere kandi ukomeze wigaragaze nk'Imana imbaraga zawe zigaragare ubwiza bwawe bugaragare imihango yose isigaye imbere turasaba kugira ngo ikorwe mu mahoro kandi biyoboreshe izina ryawe icyubahiro turasaba twizeye kubikora ni mu izina ryawe Yesu amen hanyuma
kugicara ubakire umunsi n'abadasanzwe ubakire hanyuma mu cyubahiro mbasaba mutange kuvugana mu byicaro abandi n'abandi kazi penda tidu udasanzwe uyu munsi udasanzwe ndagukukagira ukagana abavuga rwa Nkotanyi ati nicyogere mu vuba ngaho ati nkurikire umwamikazi w'umutima wanjye ati ku mpande zombi ababyeyi n'abavandimwe baratugaragisha ati imiryango tuze gusoza dushima dushengeranye biremwa kuko nawe uri byose tugushimiye kuba turinze mu bihe bitandukanye tugushimiye ko arenze umukwe n'umugeni tugushimiye ko arenze ababyeyi tugushimiye ko uyu mugambi kuri uyu munsi waduze neza ko dusanze imeze gutyo twishimye tugushimiye ko uyu mutegura uwawe nkuko watashye ukabikana ndaguhamagaye mu bukwe uzubutahe kandi Imana abe ari wowe bushyitsi mukuru byose bigende neza bikoreke neza nk'uko ubishaka mu izina rya Yesu amina haleluya ndabavuga Yesu mvuge ngo amina amahoro y'Imana kuri mwe mwese murakagira amahoro mu byubahiro magomba nimuce akaboge umwana we ndibyariye burya nanjye wakubyariye wari uma nanone wongeye kuvuga ko akikubyutse badusabye ko twabahekera ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa kabiri 2022 abisizemire badusabye Lakukan apa pun untuk kepentingan. Nubat untuk tempat sendiri, aku tak boleh jadi korlaps. Tukul berlima. Teraba tak pun manual kacau. Saya nubat tak pun manual kacau. Hari kau putih nubat aku ini nama kompora. Aku pun ini puri. Tapi sekarang aku kuat. Aku kuat. Abizi ntabwo ibyo byaturuka iwawe nta mwanzi wagera aturutse iwawe wangereho kuko yangeraho hari aho nuko wabanje kugira icyo ukora kandi utize urakoze cyane maze musohoke akira akazi mpano reka nsome numve ko uru rwanda ari rwa rutoki rw'iwanyu kambanze ngo ni ruri rutagira ngo wenda hari agatoki rw'iwacu rwa mpanze hari agasanzwe kaba yose oya inzira wanyuzemo ni nyinshi kandi abagome baragwiriye ariko abo nanyuzeho ni inshuti za data ni inshuti zawe nta n'umwe ushobora kurubona ntukabura amata somaho reka karate nongere usome mu ngero mire wumve tujye ni rwandi tuka buri wakoze cyane ubwo utari umuvumba rero akaba ari wowe wayigenewe jya kwicara na umwana yakugereje agacuma hariya wicare usome tuje ubwo utari umuvumba nta kiri kugutware inzoga mbi ni imvumbano urakoze cyane reka yo gusangira n'umusaza Matias uryoherwe kari wawe urakoze cyane Nyaka wewe. Karame. Itaji soli kiziriyas. Amashi mukashi. Mbegira ngupendo umuhenda tatu mu tatu mutagatifu. Aho kujya ngo ugurase munsi wa muraze mu ndavuga ubutari. Amashi ni muntu muyakome mutikana ko uyu munsi ni wawe. Anyuma rero ingabire burya abagabo bagira inyubako. Uwo ni umwari bagaguhaye. Ngaho mwitura mugabe mwiza. Nakukunda ubuzima bwanjye bwose ati wowe muziranenge izungutse ubwiza yego shema ubonako yego shema ubabaye n'imyoze uwishimye n'abakomeye amashyi murakagira amahoro muce akaboge twongere tubahembe tubashimire tubakomere amashyi n'abo gushimirwa
kwa kujira kwa nasarenda kuko gahundi mari mosa Ati njye gukwereka ubusitani nagutegurye
ati ni kimenye menye za kugenda ni imana gushyarungu ati ko kwisengisha bizana byanze ati byirema ni ibiki ebyinshi ni bina kandi wenda bizana ni gukunza sinzi icyo nakora gusa natuje umutekano ati mbega ni ibiki ati umunsi ni umunsi udasanzwe dufite abagaragu b'urukundo tukagira n'abaja ubita umunyagikoni muri iki gihe ariko kera mu ijambo rya kinyarwanda mwita umuja arambwira ati nimuvaneho runo kome ati nimenere tuvaneho maze ati byose ni ibyanyu burya gapfundikiye gatera amatsiko rwose ati hanyuma uze kutwemerera itangiro ry'umunezero bw'uyu munsi hanyuma DJ simbole congratulation hanyuma ndabona bakiri bita ikibiriti kera twakoreshaga inkoni tukazegeranya zikavaho umuriro ariko uyu munsi bitewe na tekinoloji bati bagiye gucana n'amazi y'umutsima bumara n'ubushya nta byabo bafite tubashimire tubakomera amashyi bategereje nawe ibi byose ni uko bwoshye imana ku ruhande rw'igihe hanyuma igituruka n'ikibakange iyo urukundo rwakuze rukayibambara turagurika uhumure
uyu mutsima ni umutsima uvuganye uwisho ni umutsima ujyanye n'umusaruro ntabwo ugombera imboga atabitubyarengarenga wapi murakoze ndagira ngo noneho musangire imbere y'imbaga ikomeze kuba imbumbo y'ubumwe n'ubumwe ngaho mutwereke gusa ikimukomeze neza ndaguha guhande ati uyu munsi urawurya wawandikiwe ati burakira tumukorwe amashyi umusore azi kwita ku mumunsi we ibyo arandi byananiwe hanyuma nawe mugabo ikazi mwituwe hanyuma rero niyendaye umugabo utateye itama ntamenya guhahira urugo nta mashyi ngo gacikaci tubashimire turaho gushimirwa kuba nziza turakajya amahoro nyugurisho nta kindi byane nta ugombera imboga zindi zimwe bita isogi mbwija inkwanjama nyabuyori zindi zirengarenga n'ibindi hanyuma dukomeze turyoherwa umurakajya uwiteka yateguye n'umunsi ni umuhanga ukomeye n'umunsi udasanzwe ndasaba ko buri muntu wari wese yaba ari urubyiruko yaba ari umuntu mukuru uko ashobojwe nimva ameze neza zo kwigira hino zo gutaramana n'aba bantu ibi ni ibintu byifuzwa na benshi ariko ntibibonwa na benshi ibi byose pendo kubuka ku bwema n'ubwemarare umusore udasanzwe wenshi umuhigo wananiye abandi bose kubyereza we nongere hino bagushimire abana bawe abafite impano ngenda ukagira amahoro ingabe yaduciye ubwenge bwese na rwa rubanza rwa gahita mubeye ati umugabo mwiza unyandikire uko bigenda ati umubyeyi mwiza mpambitse ingofero zitajya mu bukonjo ati uruhanga rwawe n'uruhe rw'izigende rwicwa n'izuba ati ko mwabyaye umusore mwiza wuje ati kandi yishimye imeze nk'iya Mose yabacije ubwoko bwa Isirayeli ati mujye mwitwaza ko mwabyaye neza muhagarare neza afata ifoto murakagira amahoro tubakomere amashyi tumushimire bafite urakagira amahoro mama wa pindo yakugira hino mama wa pindo yigira ingashimirwe n'umwana ntabwo ari umukazana n'umwana iwe ati warakoze umubyeyi mwiza umubyeyi umugabo mwiza uriho gushimirwa mu ruhame rwa benshi hamwe niyo mpamvu mwakwiriye wakira impano kimwe ati imana igira umugisha umubyeyi mwiza ndagukunda cyane turagushimira ko uri umubyeyi udasanzwe ati imana igira umugisha imbere kwa mama ati komera mwana urugo rwiwe niwo mwifuje muhagarariza afata ifoto nziza murakagira amahoro imana igira umugisha cyane murakoze kandi mutima agushimira inama ujye umugira no kumuba hafi
Papa, what pain? No, pain. You know what pain? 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 You know what pain
we never should warakuze abafite iyo mpano bayizana hano hanyuma baragukunda cyane kuri penda we urabashimira ku mubyara w'umugore mwiza ati papa warakuze ndagushimiye ati nanjye mwijeje ko nzitwara neza